Ndabasuhuje, mbifurije kugira ibihe byiza. Ikaze kuri GB Empire, isoko y'amakuru yubaka sosiyete. Nk'uko byakomeje kugera bitangazwa n'itangazo ryasohotse rigaragaza ko Noheli ishobora kutazaba, bitewe n'uko byakomeje kugera byumvikana ko Abasilamu bakomeje kugenda bagaragaza ko uyu mwaka Noheli, iyo habashe kuba hagera igihe cyo kuba mu by'ukuri bakizihiza Noheli, bagaragaza ko bakomeza kugenda babangamirwa cyane, ndetse kandi bagaragaza ko imyemerere yabo itagomba kuba yakemera Noheli. Gusa biri kumvikana ko umuntu atagomba kuba yakishimira ko umwaka urangiye, ahubwo mu by'ukuri agomba kuba yagaragaza ko ukuba umwaka urangiye ari ikimenyetso kigaragaza ko akomeje kugenda asaza, cyangwa se ibibazo bikomeje kugenda byongera. Gusa benshi mu bakristo bakomeje kugenda bagaragaza ko Noheli igomba kuzaba, bitewe n'uko bagaragaza ko Noheli ari imwe mu myemerere yabo. Gusa bikumvikanishwa n'Abisilamu bagaragaza ko iyi Noheli batayemera, cyangwa se batemera bonane, cyangwa se iyi minsi mikuru by'umwihariko isoza umwaka. Bikaba byakomeje kugenda byumvikanishwa n'Abasilamu baturuka mu Rwanda, bagaragaza ko Noheli ikomeje kugenda ibabangamira. Gusa muri Afghanistan hakomeje kugera humvikana ko Noheli bakomeje kugira bayamagana, bagaragaza ko Noheli itagomba kuba yakishimirwa, bitewe n'uko byumvikana ko umwaka urangiye ari ikimenyetso cy'uko umuntu ari gusaza, bityo kandi imyaka ikiyongera, ndetse akaba asatira n'igihe cyo gupfa. Gusa bikumvikanishwa n'Abasilamu bagaragaza ko Noheli cyangwa se Bonane ikomeje kugenda bigaragaza ko batakomeje kugenda babyakira neza, bagaragaza ko iyo umwaka uri kurangira, kubaho k'umuntu ibikomeza kugenda isatira ku iherezo. Gusa bikomeza kugenda byumvikanishwa n'Abasilamu batandukanye mu gihugu cya Afghanistan, bakomeje kugenda bagaragaza ko batishimiye kuba Noheli igiye kuba, cyangwa se umwaka urangiye, bitewe n'uko bagaragaza ko garantie yawe yo kubaho ibikomeza kugenda irangira cyane. Bikaba byakomeje kugenda byumvikanishwa n'Abasilamu baturuka mu gihugu cy'u Rwanda, bagaragaza ko Noheli batayemera, cyangwa se batishimiye kuba uyu mwaka urangiye, ndetse kandi bakagaragaza ko kubaho kwabo gukomeje kugenda gusatira ku iherezo. Ibi bigatuma benshi bakomeza kugenda bamagana, cyangwa se bavuga ko badashaka ko Noheli igomba kuba yakizwa mu Rwanda, ndetse kandi bagakomeza kugenda bumvikanisha ko benshi kuba bakomeza kugenda bishimira Noheli ari ikimenyetso kigaragaza ko batemera Imana, bitewe n'uko Imana itemera ko agomba kuba yasaza. Gusa nk'uko byakomeje kugenda byumvikanishwa na benshi, bakomeje kugenda bagaragaza ko ikimenyetso cyo kwemeza Noheli, cyangwa se kwizihiza umwaka kurangiye, ari ikimenyetso kigaragaza ko ushobora kuba uri kwishimira kurangira k'ubuzima bwawe, cyangwa se kwitaba Imana. Kuko nk'uko byakomeje kugenda bitangazwa, benshi bakomeje kugenda bagaragaza ko isi ikomeje kugenda igana ku iherezo, bityo kandi nta muntu wakagombye kwishimira kuba umwaka uri ukomeje kugenda urangira. Gusa biri kumvikana ko umwaka ukuje n'undi ugataha bikomeza kugenda bigaragaza nk'ikimenyetso kigaragazwa ko isi ikomeje kugenda igaragara, cyangwa se igana ku iherezo ryayo. Byakomeje kugenda byumvikanishwa n'abagabo baturuka muri Afghanistan, bakomeje kugenda bubaka inguge, bagaragaza ko isi ishobora kuba igiye kuzarangira, cyangwa se mu by'ukuri umwuzure ugiye kuba wakongera gutera isi, bitewe n'uko byakomeje kugenda bigaragazwa mu kimenyetso cya Nowa cyagaragaje ko imvura yaguye cyane. Nyuma yo kugwa kw'imvura, bikumvikana ko iherezo ry'isi ryakomeje kugenda rigaragazwa. Byakomeje kugenda byumvikana umugabo uturuka muri Ghana wubatse inguge, cyangwa se ubwato bunini cyane, agaragaza ko umwaka uza n'undi ugataha bikomeza kugenda byumvikanishwa ko ari ikimenyetso gikomeje kugenda kigaragara ko isi ikomeje kugenda igera ku iherezo. Bityo kandi mu by'ukuri agasaba, cyangwa se akabwira abaturuka ku isi bose bagomba kuba basenga Imana, bitewe n'uko byumvikana ko Imana yamuhishuriye ko hari imvura igiye kuzagwa, kandi imvura mu by'ukuri ikagaragara ko ari imvura nk'iyo ku bwa Nowa. Bityo kandi mu by'ukuri akaba yatangiye kubaka inguge, cyangwa se ubwato bunini cyane azakikiramo, cyangwa se azihishamo mu gihe byumvikana ko iyi mvura izaba iri kugwa ari nyinshi cyane. Gusa benshi rero mu by'ukuri bikavuga ko bari kwishimira Noheli, cyangwa se bagaragaza ko uyu mwaka ugiye kuba warangira ari ikimenyetso kigaragaza ko kuba umwaka urangiye hagiye kuba haza amarorerwa, cyangwa se isi ikaba yarangira. Bityo kandi mu by'ukuri Abasilamu bamwe na bamwe bakaba batangiye kuba bagaragaza ko kuba benshi bakomeje kugenda bizihiza Noheli ari ikimenyetso kigaragaza ko badakunda ubuzima bwabo, cyangwa se bashaka kuba bakitahira. Gusa nk'uko byakomeje kugenda bitangazwa n'Abakristo, baragaragaza ko kwizihiza Noheli ari uburyo bwiza bwo kuba mu by'ukuri bagaragaza ko umwaka wabo bagendekeye neza. Yewe, dore ko benshi mu Basilamu bakomeza kugenda bagaragaza ko hari n'abagendera mu gihogere bizihiza Noheli, bagaragaza ko hari nabo umwaka wagendekeye nabi, ariko mu by'ukuri bakagendera mu gihogere, bagaragaza ko Noheli bagomba kuba bayizihiza. Bityo kandi mu by'ukuri ko n'umuntu umwaka wagendekeye nabi atagomba kuba yakizihiza Noheli. Biri kumvikanishwa na benshi mu Rwanda bakomeza kugenda bagaragaza ko batazajya muri Noheli, bitewe n'uko hari abo umwaka wakomeje kugenda udahira, cyangwa se bakomeje kugenda barangwa n'ibyago bikomeye cyane muri uyu mwaka, dore ko benshi bakomeza kugenda bagaragaza ko umuntu iyo yapfushije umuntu kuri Noheli akomeza kugenda yizihiza Noheli, bikagaragara nk'ikimenyetso kigaragara ko benshi bataramenya ese Noheli isobanuye iki ku buzima bw'umuntu. Nk'uko bikomeje kugenda bitangazwa, ese koko birakwiye ko n'umuntu umwaka utagendekeye neza agomba kuba yagaragara ari kwizihiza Noheli? Ukabona ko ari ikimenyetso gikomeje kugenda kigaragazwa ko benshi mu Rwanda bagomba kuba bakongera bakibaza ese Noheli ni iki, cyangwa se Noheli mu by'ukuri ivuze iki ku buzima bw'umuntu uri kuyizihiza, nk'uko bikomeje kugenda bitangazwa. cyangwa se bikomeje kugenda bigaragazwa. Benshi bakomeje kugenda bizihiza Noheli batazi ese koko Noheli ni iki, cyangwa se Noheli irasobanura iki ku buzima bw'umuntu. Kandi benshi bagakomeza kugenda bagaragaza ko iyo umwaka urangiye umeze nabi, cyangwa se umwaka utarigeze uguhira, cyangwa se ukakugendekera nabi, utagagombye kuba wakishimira kuba warahuye n'ibibazo muri uyu mwaka. Bikumvikana ko ku itariki 25 z'ukwezi kwa 12 buri mwaka, abantu batandukanye ku isi hirya no hino bakomeza kugenda bagaragaza mu kwizihiza Noheli. Ariko nanone benshi ukabona ko nubwo bizihiza Noheli, bakomeza kugenda bakora ibyo batazi, cyangwa se bakagendera mu gihogere, bitewe n'uko abateguye Noheli bayiteguye bagamije kuba bishimira ibyo bagezeho buri mwaka, cyangwa se buri mwaka urangiye bagomba kuba baserebura cyangwa se bakishimira ibyo bagezeho muri uwo mwaka. Gusa hari benshi cyane bahura n'ibibazo bikomeye cyane baturuka mu byaro bitandukanye, bakomeza kugenda bagaragaza mu kwizihiza Noheli, nyamara ugasanga iterambere bagezeho naryo, cyangwa se mu by'ukuri bakomeje kugenda bahura n'ibibazo bitandukanye. Bityo kandi bikagaragazwa nk'ikimenyetso kigaragaza ko benshi bizihiza Noheli bakomeza kugenda bakora ibyo batazi, cyangwa se bakagendera mu gihogere, bitewe n'uko bikomeza kugenda byumvikana ko umuntu yarababaye cyane, yakomeje kugenda babazwa, iterambere aribura, ndetse kandi n'amafaranga arayabura, ubuzima bw'abantu bakomeza kugenda bapfa abireba, ndetse kandi ngo umwaka washira agakomeza kugenda agaragaza ari kwizihiza Noheli. Ibi kandi bikagaragara nk'ikimenyetso kigaragaza ko benshi mu Rwanda, cyangwa se ku isi hirya no hino hatandukanye, bakomeza kugenda bagendera mu gihogere. Rimwe na rimwe abatemera Noheli bakavuga ko bamwe na bamwe bakomeza kugenda bakora ibyo batazi, cyangwa se bagaterekera n'ibyo batazi, nk'uko bikomeje kugenda bigaragazwa. Noheli koko ese wakagombye kwibaza yaje ryari, yazanywe gute, kugira ngo mu by'ukuri umuntu akomeze kugenda agaragaza mu kwizihiza umwaka urangiye, nyamara ugasanga ibyo akomeza kugenda yizihiza muri uwo mwaka wamugendekeye nabi, yabuze imiryango ye, cyangwa se n'iterambere ntaryo yigeze abona, yakomeje kugenda asubira inyuma, ariko umwaka warangira agafata iya mbere yo kugaragaza ko agomba kuba yakishimira kuba uwo mwaka urangiye, gusa akabikora nk'umugenzo? Nyamara benshi bagakomeza kugenda bagaragaza ko kugendera mu gihogere cyangwa se ugakora ibyo utazi atari byiza, bitewe n'uko utabizi ibyo uri guhamura cyangwa se uri guterekera, nk'uko byakomeje kugenda bigaragazwa n'abasilamu baturuka muri Afghanistan kimwe no mu Rwanda hose. Bakomeje kugenda bagaragaza ko umuntu atagomba kuba yakizihiza Noheli, cyangwa se umwaka kuba uri kurangira, bityo nta terambere yigeze ageraho, ari ikimenyetso kigaragaza ko ibyo ukomeje kugenda ugaragaza ari nko kugendera mu gihogere, ugakora ibyo utazi. Nk'uko rero benshi bakomeje kugenda babigaragaza mu Rwanda, barakomeza kugenda bagaragaza ko batazizihiza Noheli, bitewe n'uko bakomeje kugenda bagaragara ko uyu mwaka w'2025 utigeze ubagendekera neza, cyangwa se utigeze ubahira. Ndetse kandi bamwe na bamwe uraza gusanga bafite ibibazo bitandukanye by'amadeni atandukanye, bamwe bapfishije imiryango yabo, abandi mu by'ukuri babura ababo. Gusa bari kumvikanisha ko Noheli, nubwo bakomeje kugenda bayitegura bamwe na bamwe, benshi bakomeje kugenda bagaragaza ko hari abakomeje kugenda bagendera mu gihogere, mu by'ukuri bakizihiza Noheli ariko batazi ese Noheli irasobanura iki ku buzima bwacu, cyangwa se iragaragaza iki mu Rwanda. Bityo kandi mu by'ukuri benshi bakagaragaza ko nta muntu wakagombye kwizihiza Noheli atazi ese Noheli yazanywe ryari. Iki cyaba cyaratumye benshi bakomeza kugenda bagaragaza ko Noheli igomba kuba yakizihizwa by'umwihariko ku itariki 25 z'ukwezi kwa 12 buri mwaka wose uje, kumvikana ko Noheli igomba kuba yaba ku itariki 25 z'ukwezi kwa 12. Bikaba byakomeje kugenda bigaragazwa ko, nk'uko benshi bakomeza kugenda bagaragaza ko Noheli ari ikimenyetso kigaragaza ko umwaka wawe urangije, ariko se ukibaza: nubwo ndangije uyu mwaka, n'ibiki nagezeho, cyangwa se iterambere nagezeho muri uyu mwaka, ibyo nabashe kuba nabona byiza muri uyu mwaka angana gute, cyangwa se mu by'ukuri iterambere nkomeje kugenda ngeraho? Benshi ubwo ngubwo bagakomeza kugenda by'umwihariko bagendera mu gihogere, batazi ese ubwo Noheli ivuze iki ku buzima bw'umuntu, cyangwa se umuntu ukomeje kugenda urangiza Noheli yakagombye kuba yagaragaza iki. Ukabona ko benshi bakomeje kugenda bagendera mu gihogere, bityo kandi batazi ese Noheli irasobanura iki, cyangwa se iragaragaza iki ko umuntu yakakomeje kugenda yizihiza Noheli. Benshi ubwo ngubwo mu Rwanda bagakomeza kugenda bagaragaza uti: mube maso, mugaragaze cyangwa se mumenye ese Noheli irasobanura iki ku buzima bwacu. Nk'uko bikomeje kugenda bigaragazwa na benshi, bakomeje kugenda bagaragaza ko hari abakomeje kugenda bagendera mu gihogere, baterekera ibyo batazi. Nk'uko byakomeje kugenda bigaragazwa n'abatemera Noheli, barakomeza kugenda bagaragaza ko iyi Noheli y'umwaka wa 2025, igihe bakomeje kugendera bagendera mu gihogere, bakomeje kugenda bagaragaza ko batazigera bayizihiza. Ndetse kandi bakagaragaza ko ikimenyetso cyo kwizihiza Noheli cyakomeje kugenda kigaragara ko atari ikimenyetso cyiza, bitewe n'uko benshi bakomeje kugenda bumvikanisha ko iyo ugaragaje ko uri kwishimira umwaka uri kurangira, byumvikana ko ari ikimenyetso kigaragaza ko udakunda ubuzima bwawe. Bityo kandi benshi bakagaragaza ko batazigera bizihiza uyu mwaka wa 2025.